Bugesera Cycling Team ni team yatangiye mu kwezi kwa munane umwaka w'2019. Yatangiye ku gitekerezo cyari giturutse ku buyobozi bw'akarere n'abajyanama n'abandi bafatanyabikorwa harimo Gasore Serge Foundation. Nyuma y'uko hari hasojwe irushanwa ryitwa 20 km de Bugesera ryari ryagaragayemo impano z'abana b'abakobwa bazi gutwara igare kandi babifitiye ubushake n'ubushobozi bo mu karere ka Bugesera. Ikipe rero ibibayeho, abana baraza bamufatanyabikorwa Gasore Foundation atugenera inzu kwa home y'abana, twashyiramo abana bakaba ari abana bagomba kuba biga, bakaba ari abana bari munsi y'imyaka 15 guhera ku myaka 15 kuzamura, kandi bakaba ari abana bafite ikinyabupfura. Nifata umukuru de divine naje kumenya nyuma ko nifitemo impano, ubwo nanjye namenye ko hano hari ikigo gifasha abana guteza imbere impano bafite, nanjye nihutira kuza gusaba ubwo burenganzira, nanjye banyakira nk'umukinnyi, baramfasha bazamura impano yanjye. Ubwo rero ubwo nyuma yaho twaje gukina kusi, ubwo mu gukina nyine nakinnye maze nk'umwaka umwe barahimisha nza nabaye wa kabiri. Tugira igihe cyo kwiga mu masomo, urumva? Twiga mu ishuri, amara kwiga akaduha imyitozo ngororamubiri, iyo imyitozo irangiye baranatwigisha umuco, batwigisha discipline, muri make nyine turakomeza, bagakomeza batwitaho, bareba ikibazo dufite mu buzima busanzwe kanagikemura. Abakinnyi bariga, usanga rero igihe kinini kiba ari cyo kwiga kurusha uko bajya mu igare. Uko twararebye dusanga tutagomba gushinga ikipe y'igare ishingiye gusa ku kunyonga igare no gutaha bakajya mu rugo, ahubwo ni ikipe ishingiye ku kunyonga igare ku bana bafite impano. Ariko nanone muri uko kunyonga igare hari ayandi majyambere, hari iyindi development bashobora kugeraho. Nitwa Valerie Uwizeyimana, nkaba ari njye mutoza w'ikipe ya Bugesera Women Cycling Team. Aba bana baza aha ngaha, uwo bashaka kugenda ibirometero byinshi yendaga ibirometero 4-5 agahita ahagarara, ariko kubera imyitozo banapanze umunsi ku wundi bakagenda bayikora kandi bayikurikiza bagenda bazamuka. Kugeza uyu munsi nibwo wagendaga ibirometero 5 asigaye agenda ibirometero 90, urumva ko bagiye bazamuka bageze kuri ibyo birometero. Nibyo usibye ni ibirometero 90 n'ibitari byo babigenda. Kwa twakoze long day, twateguye umunsi muremure, dushobora kubanuka tukajya I Musanze kandi tukagaruka. Turagenda mu masaha 7 tuba twagarutse. Abana rero urumva ko bari kuberushimishije, ubu dukora imyitozo ihagije kuko turi kwitegura amarushanwa azaba kuri 7 twa 11. Ubu rero imihigo nyine irakomeye kandi iranakomeje. Abana b'abakobwa barahari benshi, turabyemera ko bahari, bazi igare, bafite n'impano yo gutwara igare. Iyo butumwa twabaha ni uko batinyuka. Iyo tubonye umwana agenda hariya akagenda akagira ibihe byiza akahesha ishema igihugu, birashimisha cyane. Abana rero ushobora kwitinya ugapfukirana ikintu kikurimo kandi cyari ishema kuri buri wese wakibona kandi akabona ko kigutejeje imbere.